Dore ibintu bitanu byizewe kandi byiza byatuma buri muntu wese uri ku isi ahitamo gusenga cyane cyane ku munsi w'isabato. Ibi ntibisobanuye ko uri umudivantiste, umutampera, ahubwo waba umukatolike, umurokore, umwangirikani, umuyisilamu ndetse n'irindi torero ryose rihimbaza Imana. Menya neza ko umunsi wa nyawo ari w'isabato. Aha nkuzaniye ibintu bitanu byemewe kandi byizewe bituma buri muntu wese uri ku isi wemera ko yaremwe n'Imana akwiye guhitamo uyu munsi w'isabato akaba ari wo wonyine aramyamo Imana. Mbere y'ibi banza urebe neza ko wakanze subscribe kuri Hot World Entertainment, ubundi nkubwire inkuru nziza Imana yakwishimira ndetse ugashimisha abantu n'Imana bose muri rusange bakakunezererwa kuko wubahirije neza icyo Imana yategetse. Reka duhere ku mwanya wa mbere. Aha ni itegeko ry'Imana riri muri Bibiliya. Isabato ni itegeko ry'Imana. Birazwi neza ko mu byanditswe byera iri tegeko rihari. Ni itegeko rya kane mu mategeko 10 Mose yahawe ku musozi Sinayi. Aha Imana yagize iti, ibuka umunsi w'isabato uweze. Biri mu Kuva igice cya 20 umurongo wa 8 kugeza kwa 11. Imana yavuze ko ku munsi wa karindwi ari wo kuruhuka no kuharira Imana, kuko nayo yaruhutse uwo munsi nyuma y'iminsi 6 yari irimo irema. Ni nayo mpamvu ukwiye kuba uwo munsi ukaweza, ukaramya Imana ndetse n'imirimo myinshi ukayihagarika ya nyayo itarimo gufasha Imana, keretse byibuze umurimo wo gufasha kandi ufasha mu gikorwa cy'Imana. Icya kabiri, Yesu n'abigishwa be basengaga ku isabato. Yesu n'abigishwa be basengaga ku isabato. Mu Isezerano Rishya Yesu bwe na bamwe mu bigishwa be basengeraga mu rusengero ku munsi w'isabato. Yesu ajya i Nazareti aho yakuriye, aha ajya mu rusengero ku munsi w'isabato nk'uko yari asanzwe abigenza. Bisome neza muri Luka igice cya 4 umurongo wa 16. Yesu ajya i Nazareti aho yakuriye, ajya ku rusengero ku munsi w'isabato nk'uko yari asanzwe abigenza. Birumvikana neza Yesu ubwo yari ariho, umwihariko we kwari gusenga kuri uyu munsi w'isabato. Birumvikana neza ko isabato ntabwo ari y'abadive, isabato ntabwo ari y'abatampera, ahubwo isabato ni y'abantu bose bari ku isi bagomba kuyubahiriza kandi bakayubaha, bakaramya Imana bakibuka ko ariyo yabaremye. Icya gatatu, abakristo bamwe bemera ko isabato itahindutse. Abakristo bamwe bemera ko isabato itahindutse. Amadini nka Adventist b'umunsi wa karindwi n'abandi bemera ko Imana itigeze ihindura isabato ngo ibe ku cyumweru. Bavuga ko guhindura isabato byatewe n'impinduka z'abantu mu mateka ya Kiliziya, ahubwo ntabwo ari Imana ubwayo yahisemo guhindura uyu munsi. Birumvikana neza ko byahinduwe n'abantu bitewe n'inyungu zabo. Ni nayo mpamvu rero mukwiriye kubaha isabato, kuko Bibiliya ntabwo ikwiye guhindurwa, nta nubwo ikwiye kongerwamo ibindi. Icya mbere nyambere ni Imana, ibindi bigakurikira. Impamvu ya kane, ni igihe cyo kuruhuka no kwegera Imana. Ni igihe cyo kuruhuka no kwegera Imana. Ku bantu basenga ku isabato, mumenye neza ko uyu ari wo munsi wo kuruhuka imirimo yose, gukora ibikorwa by'Imana gusa. Aha ndavuga gusoma Bibiliya, gusenga, gufasha n'abandi kandi batishoboye, gushyira Imana imbere kurusha ibindi byose. Ibi biba byiza cyane iyo bikoze ku munsi w'isabato. Ntago bisobanuye ko uzajya muri church guterana n'abandi ukaza ukiryamira ukajya mu mirimo yawe ukajya gutembera. Oya, ntago ibi bihagije, ahubwo ni igihe cyiza cyo kwegera Imana. Ku bantu basenga ku isabato ni wo munsi wo kuruhuka imirimo yose, gukora ibikorwa by'Imana nko gusoma Bible, gusenga, gufasha abandi, gushyira Imana imbere kurusha ibindi byose. Impamvu ya nyuma ariyo ya gatanu,
ni uguhesha Imana icyubahiro nk'umuremyi. Guhesha Imana icyubahiro nk'umuremyi. Isabato ni ikimenyetso cy'uko Imana ariyo yaremye isi, kandi abayisenga kuri uwo munsi baba bagaragaza ko bayemera nk'umuremyi. Isabato ni ikimenyetso cy'uko Imana ariyo yaremye isi, kandi abayisenga kuri uwo munsi baba bagaragaza ko bayemera nk'umuremyi. Birumvikana neza, ibintu bitanu byatuma buri muntu wese uri ku isi yumva yuko isabato ari wo munsi wa nyawo akwiye gusengaho, kuramya ndetse no kubaha Imana kurusha indi minsi yose iriho. Twumvise ko icya mbere ari uko isabato ni itegeko ry'Imana. Ibi biri mu byanditswe byera mu Kuva igice cya 20 umurongo wa 8 kugeza kwa 11. Kabiri, Yesu n'abigishwa be basengaga ku isabato. Uraza kubisoma neza muri Luka igice cya 4 umurongo waho wa 16. Impamvu ya gatatu, abakristo bamwe bemera ko isabato itigeze ihinduka, mu gihe impamvu ya kane ni igihe cyo kuruhuka no kwegera Imana. Ni igihe cyo kuruhuka no kwegera Imana. Impamvu ya nyuma, ubwo ndavuga iya gatanu, guhesha Imana icyubahiro nk'umuremyi. Guhesha Imana icyubahiro nk'umuremyi. Abantu basenga ku munsi w'isabato babikora kubera ko ari uko Imana ari wo munsi yategetse. Bo barabizi neza cyane. Kindi, ubwumvira, ubudahemuka kw'ijambo ry'Imana ndetse no kugira isabato nk'umubano wihariye hagati yabo ndetse n'Imana. Gusa kandi niba wifuza kumenya byinshi ku itandukaniro riri hagati y'isabato ku wa gatandatu n'icyumweru, ibi biratuma tujya mu madini atandukanye ubundi bigusobanurire akantu ku kandi. Njye ndi Dempa 250, aha ni kuri Hot World Entertainment. Mukomeze mugire isabato nziza.